bifurije kugira ibihe byiza abakunzi ba Connection TV mwese ndanabashuje kandi bifurije gukomeza kunogerwa nibyo murimo gukora yo basuza nitwa Uwiringimana Patience mudukurikiye kuri YouTube channel nyine ya Connection TV muri studio ubu tuvugana niciranye na Angelique atanga imana n'umunyamakuru akanadufasha gusesengura amakuru ya politique ndetse n'ububanyi n'amahanga muri rusange ariko tugakunda kuganira tuvuga kuri aka karere ka Afrika y'uburasirazuba no mu biyaga bigari tugiye kuganira ku ngingo no mu ndizireba na n'iki gice nari maze kukubwira turaza kubabwira yuko bamwe mu bahoze mu ishyaka rya UDPS cyangwa se ishyaka riri ku butegetsi rya Felix Tshisekedi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ariko aba bafite umwihariko yuko bari bari muri diaspora barimo n'abayobozi ba diaspora ya Kongo batangaje yuko bihuje na Alliance Fleuve Congo hagiye habona video zabo n'inyandiko zigaragaza impamvu nyirizina itumye bahitamo kwiyunga na Alliance Fleuve Congo bisobanuye iki ku mpamvu ituma Alliance Fleuve Congo ibaho impamvu ya 23 irwana ibi bisobanuye iki biraza kugeza hehe biratanga mbaraga ki turabirebaho turaza kubabwa kandi Bertrand Bisimwa uyu ni president wa 23 yatangaje yuko gufata umujyi wa Ngoma ugatabarwa kubera ibihe bibi by'umutekano urimo ngo byaba ari igikorwa cyo gukunda igihugu ahangaha ya byanditse yashingiye kubimaze iminsi biri kuba muri uyu mujyi abantu bapfa iminsi kugenda yicuma ese kuki gufata uyu mujyi bibanza gusaba yuko bandika inyandiko zingana kuriya bavuga bati kufata bakabisobanura bigiye kure ni iki kibitera turabisesengura nabyo agata ariko kandi nyakubahwa president wa Afrika y'Epfo Cyril Ramaphosa ari mu gihugu cy'Ubugande yaganiriye na nyakubahwa Yoweri Kaguta Museveni wo mu gihugu cy'Ubugande bagarutse ku kibazo cy'umutekano muke muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo turaza no kubabwira ku mwana muto w'imyaka 13 wiswe umuhanuzi nkuko byatangajwe yagaragaye ari imbere y'abasirikare b'abajenerali n'abandi bo mu babofisiye bo ku rwego rwo hejuru arimo kubahanurira bimwe mu byo abahanuriye nuko ngo uzahirahira agambanira igihugu uzahirahira akorana n'igihugu cyangwa se gukorera ibindi bihugu bitari igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo Imana izamwica turaza kureba agaciro k'umuhanuzi nk'uyu w'umwana imbere y'abajenerali bangana kuriya icyo bisobanuye muri politique n'iterambere rya politique muri rusange anje nkoze introduction ndende reka nguhikaze ngarukira hangaha murakoze cyane wiringiye Imana Patience ndetse nabakurikira Connection TV mwese ndabasuhuje rero ingingo nyine wavuze na hari zimwe nagiye ncishamo amaso ariko uriya mwana ajye ntago namwemera nk'umuhanuzi uyu mwana reka tubanze tumuvane no munza nta nkuri murimo reka tubanze tumuvugeho gatubundi dite twikomereza n'izindi nkuru ziremereye umwana agire gutya ubwo muri bwa buryo bwanje bwa description video mfite iruhande rwanje ndimo ndamubona ubwo nabandi barimo baramubona nyine umwana muto w'imyaka 13 ngo yaje guhanurira anje kukitabwemera nk'umuhanuzi ruko Imana anuzi ko Imana ikoresha abahanuzi barimo nabambaye amagunira engi ni esheke ku gisirikare cyangwa se ndi umwana nibyo bamubwiye bitewe n'ubutumwa igisirikare cyashakaga gutanga kuko muri ahangaho uyu mwana yavugiye ijambo ni naho nyine amagambo yavuze ubona yasuyemo na General Chiwewe ukuriye ingabo za Congo aho yaburiye abasirikare abari bo bose bagerageza gukorana n'umwanzi ndetse akaba yaravuze ko hari abo bafashe cyane cyane ahitwe Rubumbashi bakaba barabajyanye gufungirwa ahitwa Kororo ikinshasa rero ugiye kureba uyu mwana ntekereza ko ari ubutumwa yari yahawe akajya agenda busubiramo n'ese ubu kubuha umwana bigira imperere iki bigira uburemere iki ku buryo babuha umwana sinumva impamvu babicisha mu mwana none n'umusirikare mukuru yabivuze biragira uburemere binyuze mu mwana sungana gutya agakote n'utudarubindi agahugu umuco akandi umuco ubona ko nkurikije ibyo bavuze kuri uwo mwana bavuze ko ngo kari profete ubwo bifite uburyo hariya iwabo bemera abahanuzi noneho n'uyu nguyu nyine bakaba bemera ko ari umuhanuzi mutoya
urumva rero kuba ari umuntu wenda ufite abantu runaka bamukurikira ntago uyu mwana ndamukurikira ngo numve ibyo akunda kuvuga ariko ubutumwa bwavugaga mwiringara wabishyize rero mu gifaransa nagerageje kumva amagambo yavuze arasa neza nayo umugabo mukuru w'ingabo za Kongo yabwiye abasirikare yaravuga ngo abo officier bari supérieur tout officier supérieur de l'armée tout militaire tout agent de l'état quel que soit cela ukuvuga ngo abantu bakoze bose ba leta urwego baba bariho bose ngo kiva trahir le pays et servir un pays étranger Dieu va le tuer abazagambanira igihugu cyangwa se bagakorana n'igihugu ubwo kuba bavuze pays étranger ni igihugu cyari cyose kitari Kongo ibihugu by'amahanga ngo Dieu va le tuer imana izabica même si c'est le président de la république Dieu ne va épargner personne donc imana ntagizagira numwe ibabarira ngo yaba na president wa republika w'iki gihugu ibi bintu amagambo rero arakurikirwa nyine nayo uriya mugabo mukuru w'ingabo yavuze yavuga ko abantu bose bagambanira igihugu abasirikare aho bari hose mu buryo ubwo ari bwo bwose bazamenyekana kandi bagafatwa ndetse nyine ahita atanga urugero aravuga ati hari abo twafashe bajyanywe ikinshasa ibyo rero ndumva buriya no muri biriya cyangwa muri za legende hari igihe umva ngo ijwi ry'umwana ngo udasanzwe ngo rivugira ahantu urumva iyo umuntu avuze umwana hari igihe abantu baha babihamva rero noneho n'uburyo aka gapeti kari kubivuga ufite imyizerere wemera abahanuzi ntabyire ngo ndapinga ibintu byako ni agapeti nyine k'imyaka 13 nakana n'uburyo kari kubivuga n'uburyo kambaye costume gashyiraho utudarubindi noneho confidence gafite mwiringara kari kuvuga rero nyine ushobora kubibona gutya ntujibona ka kana bita Fabrice arakana nigeze kubona mu Rwanda kitwa Fabrice kavuga ubona wagira ni umuntu mukuru buri abantu bose bagirira impuhwe abana rero urumva ku mwana arimo avuga ibintu wumva ubundi bitakabaye bivugwa n'umwana aha nicyo nashaka kuvuga icyo kintu nicyo wenda bamukoresheje bumva yuko gishobora gukora ku muranga mutima y'abantu ariko antu kumwita ngo ni umuhanuzi wabonekewe nta bintu bishya mbona yazanye nta kintu abonekerwa umuramo ni ibintu bisanzwe na leta ya Kongo iherutse kwemeza ibijyanye no gushyira mu bikorwa igihano cy'urupfu ibyo yavuze n'ubundi ni ibiri muri iryo tegeko wala ndeko uyu mwana tumuveho ubwo twikomereze nandi makuru umuvugizi wa M23 cyangwa se na Alliance Fleuve Congo mu bya politique Lawrence Kanyuka kuri Twitter cyangwa kuri X yagize gutya aravuga ati nous avons le plaisir de vous informer de l'adhésion des hauts cadres de l'UDPS ati dutewe umunezero udasanzwe no kubamenyesha yuko bamwe mu bakadre cyangwa se abanyamuryango ba EDPS ubwo ni ishyaka riri ku butegetsi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo barimo uwitwa Ange Kalonji harimo bazina wawe Ange we Ange Kalonji na André Kalonzo ngo bamaze guhudekarara yuko bafashe icyemezo cyo kujya kwihuza na Alliance Fleuve Congo bikaba byabaye ku itariki 15 nibwo byabaye bibera urucuru bibera irucuru voilà Ange ibi bintu bifite icyo bisobanuye cyane ngira ngo wasomye iyi declaration yabo wacishema amaso wayirebye icyo bisobanuye nuko nyine uyu mugabo witwa Ange Chidimba Kalonji ngo ari umuhuzabikorwa w'ishyaka rya president wa Congo Kinshasa ni EDPS ni ryo shyaka riri ku butegetsi Union pour la démocratie et le progrès social rero uyu mugabo ngo yakoreraga ibikorwa bye muri Amerika iburayi muri Canada ndetse no muri Afrika y'epfo ariko nyuma y'igihe runaka ngamaze kubitekerezaho yahisemo kuza mu burasirazuba bwa Congo kugira ngo abashe kureba iterambere cyangwa se ibikorwa bimaze kugerwaho mu gace inyeshyamba za M23
ntabwo ari M23 gusa ni M23 Alliance Fleuve Congo bamaze kugeraho kuva mu 2012 ariko ahanga ha 2012 ibuke ko babakimbije babirukanye urebye yagarukaga kuvuga yuko arebe ese bageze kuki kuva icyo gihe cyose barwana urwo rugamba ibyo ukuri kwabyo ni ibyo urumva ko yiberega muri diaspora rero ubwo nukuvuga wenda ahubwo ibyo azabona nibyo bagezeho muri iyi myaka nk'ibiri cyangwa itatu ishize barwanira hariya naho bafashe rero akavuga ko atariwe wenyine waje kuko yazanye n'uwitwa André Irunga Kalonzo uyu nguyu akaba nawe ngo yari umukadre w'ishyaka rya perezida Antoine ariyo tuvuze ngo umuntu n'umukofondateur numwe mubari mubari numwe mubari shinze mubari shinze akaba yaranabaye umukinnyi w'ikipe izwi cyane hariya muri Congo Kinshasa yitwa Tupuisa Mazembe Engelbert iyi kipe irazwi irumbashi ariyo si yantuze si ya ni harya niyo yanuze igihe kimwe cyane wowe na Moise Kati nibyo nibyo ariko ubu ngubu nyine ni ikipe n'ubundi aracyayifite aracyayifiteho ijambo ndetse ikindi nuko yabashije kugera muri kimwe cya kabiri ubu cy'amarushanwa akinwa kura muri Afurika ni ikipe ikomeye rero uyu mugabo witwa André Kalonzo akaba yaramaze imyaka 10 akorera i New York nawe ari umu mambure w'ishyaka rya Antoine Félix Tshisekedi ndetse ari mu barishinze urumva ni ibikura nkota bibiri gutanga umusanzu muri AFC kandi bari gutangaza yuko aba bahagarariye bo ubwabo ngo bahagarariye icyo bise ndebe ukuntu bakise ba ntuze ni nka diaspora y'abanyekongo ibahanze nani diaspora nyine ubwo ibahanze diaspora y'abanyekongo bo muri ibi bihugu yaramaze kuvugaho akavuga yuko bamaze gufata icyemezo cy'uko uwo muryango wa diaspora y'abanyekongo uje kwihuza na Alliance Fleuve Congo nyuma yo gufata rwa rugendo nyine uko arukomeje kubivuga rwo kuza donc ni leadership ya diaspora congolaise cyo bita RDC ani RDC ubwo rero Ange ibikura nkota ni kuvuga ko uyu mugabo witwa Chidimba Karonji warumuhuza bikorwa wa diaspora y'abanyekongo baba muri baba iburayi Amerika Canada na Afrika y'epfo kuba yaje se bivuze ko nabo bari kumwe bose baje ubwo noneho ureba declaration yabo ukuntu yanditse niho gena bishingiye baravuga ngo nu me membre de la diaspora congolaise sibyo akavuga nyine aho ibyo contribution basanzwe bakora nago ntuze declaration yabigaragara neza niyo yanyuma urebye inyuma urayibona niho bavuga ngo nu membre de la diaspora congolaise gutya bakavuga yuko bahisemo kwihuza ahangana nago bibasha gusomeka neza ngo umuntu arebe membre de la diaspora congolaise contributeur de près de 13% au budget national et donc représentant un poids politique non négligeable sommes très préoccupés par l'évolution incertaine de la situation au pays à la suite des élections chaotiques et frauduleuses organisées par M. Félix Tshisekedi, président sortant en violation des dispositions constitutionnelles et des lois organiques. Ndabona bitagaragara neza direction transparente libre ariko icyo bavuga hano reka ngusomere ntuze ya nyuma yiti kumvisha umbwire ikintu byumva aravuga ngo leadership de la diaspora congolaise dans sa totalité comprenant les membres appartenant à toutes les provinces de la république adhérer à l'alliance du fleuve congo
Le leader de diaspora congolaise invitait toutes les forces du progrès. Toutes les forces du progrès, y compris celles de l'intérieur du pays, à joindre la AFC pour que, ensemble, nous appliquons l'article 64 de la Constitution et fassions finalement aboutir la lutte pour l'établissement d'un réel État de droit démocratique en République démocratique du Congo. Cishiriza hano tubwire ukuntu byumva ndi kubona nyine bimwe ntibigaragara bivanze n'icyongereza n'igifaransa. Iyi association wavugaga y'aba diaspora bo muri Congo isaba abantu bose harimo nabo mu ishyaka rya Kisekedi baba abari imbere mu gihugu bose kwiyunga n'ihuriro Alliance Fleuve Congo kugira ngo bafatanyirize hamwe bashyira mu bikorwa ingingo ya 64 y'itegeko nshinga babashe kugera ku rugamba la lutte kugira ngo bashyireho leta nyayo igendera ku mategeko cyangwa ku mahame ya demokarasi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Urebye nibyo ngibyo ikigaragara nuko basanzwe ari abamambure bishyaka rya riri ku butegetsi rya EDPS n'ubundi hanyuma nuko nari mbisomye hari hejuru ngo bagira uruhare rwa 13 kwijana muri mu ngengo y'imari igihugu cya Kongo Kinshasa gikoresha. Urumva ko n'abantu bafite bari basanzwe cyangwa se basanzwe bafite icyo basobanuye mu butegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aha rero nge nibyo ngira ngo tunaganireho twibaze. Ubundi ishyaka riri ku butegetsi iri EDPS egare Kisekedi ku buryo bisaba ko abantu bava mu ishyaka kugira ngo bajye kurwanya umukandida ryatanze agatorwa bisaba ko bava mu ishyaka kugira ngo babone uko bamurwanya. Aha niho nibaza nshyira question mark. Ariko kuki batamusaba kuvaho ubu bwabo batarenze kujya kwihuza nabo mu Rwanda? Kisekedi ntabwo ari umuntu umwe. Kisekedi ni urwego, ni president. President rero bivuze ko ari umugozi nyine ushamikiweho n'indi migozi yose, kuko presidence yo ni urwego. Rero urumva president Kisekedi kuba afite iyo titre ya president nuko hari abantu bamutoye mu gihugu ndetse no hanze yacyo, kandi mu bamutoye akaba arimo abamambure bishyaka rye rya EDPS na koalisiyo bari kumwe n'abandi bo mu yandi mashyaka. Amatora yabaragenze yaranyuze mu mucyo cyangwa se arabaye kaotike nk'uko babivuga, kuko ni declaration ntabwo bemera ko amatora yabaye mu bwisanzure. So rero kuba basaba abandi cyane abari mu ishyaka rya Kisekedi bari imbere mu gihugu bakavuga bati ni muveho ubundi muhaguruke tumurwanye, nuko bazi ko nabo hari indahiro bari bararahiye ubu ngubu bavuze bati iyo ndahiro twitandukanyije nayo. Ubwo rero abo bantu barimo basaba kurwanya Kisekedi nabo bagomba kuvuga bati bagomba gukora declaration nk'ingi cyangwa se ntibayikore, ariko bwacya mu gitondo ukabona bari muri AFC. No kuvuga ngo ikintu kirimo nuko abari mu ishyaka harimo abakiri ku ruhande rwa Felix Kisekedi cyane rwose. Bese kuki batafata umwanya ngo bajye hari abiyopoze habeho gushye? Wenda ntabwo nzi iby'amashyaka ukuntu amashyaka akora, ariko kugira ngo nzi ko ubwo bakwicara bakavuga bati twebwe umukandida twatanze yaratowe nibyo byo kuvuga ngo amajwi ntago ngo ntago yatsinze amatora, yagenze neza kandi umukandida wabo ariwe warabyungukiye mu aho naho ndumva barimo barazana ibintu. Aba ntago bakira abamambure ba EDPS aba bashyizeho umukono kuri ritangazo. Bibutse noneho ko amajwi amatora atagenze neza ariko bamaze kuyivamo bagiye. Kuki batabivuze? Yabasha kuba bari baranabire yarije igihe bari bakira abamambure, ariko iki gihe bamaze kuva muri iryo shyaka bagiye muri AFC bakaba aribwo babonye umwanya wo kubitangaza, kuko wenda batari kubitangaza bakiri mu ishyaka.
Okay. Hanyuma nyine iyi ni politique, uyu ni umukino wa politique no mpamvu nakubwiye ngo aba bantu ntabwo ari aba diaspora kongoreze bose basinye kuri ritangazo. Nibyo. Ariko ryasinyweho mu izina rya twese. No. Ntabwo ari uyu nguyu uyu Ange uyu mugabo twavugaga Ange Kalonji ni bari Kalonji. Na André Kalonzo. Ntabwo ari Ange Chidimba Kalonji wa uhagarariye abantu bose ariko kubera yuko ari we wari umuhuza bikorwa ni we wasinye mu izina ry'abandi bivuze ngo dushobora no kuza kubona irindi tangazo ry'abahise bamusimbura wenda ku buyobozi bw'iyo diaspora kongolese ry'abandi badafitanye ibitekerezo bimwe nawe bo bagumye hariya muri diaspora kongolese iri muri Europe iburayi iri muri Amerika cyangwa nahandi bira bihugu byose nabonye ba no muri Afrika y'epfo bo bakavuga bati reka dushyireho umuyobozi mushya uyu nguyu nyine abaye kigarasha ariko ibi bintu kigarasha tregiome kiganye nyine nukuvuga ngo ni terimo ikoreshwa hano mu Rwanda cyakoreshejwe kera ku bantu bavuye muri FPL cyane cyane bagiye kwiyunga na RNC rero ubwo nyine nabo bavuye muri DPS buriya muri Congo wenda bafite izina rindi babaha ariko ni nk'imwe muri iyo sens ndabyumva bo ikindi wenda umuntu aba yibaza byo ariko ni ugutekereza tu simplement urabona uko kwihuza kw'abo bantu bagenda bihuza harimo abantu bamwe bashobora kubitekereza nko mu buryo bw'imikinire ya politique n'ubundi ukavuga bati na Kiseke dashobora kuba arimo arakina politique akagira bamwe afata bamwe mu bantu bari basanzwe bakorana nawe akabohereza ngo bajye kujoininga AFC juste kuya ngo nyine bayikuremo amakuru ni barabayisenya bayisenya hari imbaraga baha menye hari intege nke bahamenye ejo buryo kubona ibintu birahindutse ibyo byose it's about thinking ibyo buri wese ahanga iyo abantu barimo basesengura basesengura ngo bameze nk'abantu bafite nk'abapfumu bafite impinga barimo batera inzuzi nama prediction ibintu babishoboka rero hari igihe bagera kuri resulti imwe cyangwa ntibagere kuri resulti imwe kumpfumu ngo harabamujya ko ati uyu mwana aragiye ndakaba ati uyu mwana akora ibarakira kandi ukabona kimwe muri ibyo kirabaye kimwe muri ibyo kikaba rero ahangaha umuntu avuga ati aba bantu bavuye muri IDPS mbere na mbere ni imbaraga ku ihuriro Alliance Fleuve Congo kuko baba ari abantu bafite ubwo bushake ariko byanashoboka ko bari inshuti magara wenda za z'uyu mugabo witwa Colonel Nanga wamaze igihe kinini cyane ari perezida wa komisiyo y'amatora muri Congo Kinshasa ndetse akaba aranagize uruhare kugira ngo perezida Tshisekedi ajye ku butegetsi bakavuga bati uriya muntu uko yafashe icyemezo akajya mu ishyamba twebwe turi bande twirirwa turi aha ngaha gusa tuvuga ngo turi inyuma ya Tshisekedi kandi uriya muntu twamubonagamo wenda umuntu ufite imbaraga ushobora no kuyobora igihugu icyo ni kimwe ikindi ni uko ubona ko hari iyo tendance ntabwo ari abangaba gusa baje muri iri shyaka harimo n'abandi bari abadepite hari n'abandi bari abayobozi mu myanya itandukanye twagiye tubona cyane cyane abahoze mu butegetsi bwa Kabila baje biyunga na Alliance Fleuve Congo rero urabona abanyekongo bagendeye ku bibazo bisanzwe bihari muri Congo Kinshasa hari abashobora kuzaza ku bwinshi muri rihuriro rya Alliance Fleuve Congo na cyane kuba nabashyizeho impamvu hari impamvu bagiye bagaragaza ngo zihari muri Congo kuburyo aryivanguramo ko zirimo abantu bitwa iramutse izigendeyeho ishobora kurwana nazo nyine bikaba byakemuka urabona nyine harimo ibyo warubivuze ubwicanyi ibijyanye na no guhohotera abantu ibijyanye no gutwika abantu no kubarya intambara zihari yaba ari intambara iri hagati ya moko harayo bava yabateke n'abayaka iyo ni intambara iri muri ibyo bice byo muri Congo by'imbere
hakabizoza ntambara zo muri za Kasayi bakavuga bati Tshisekedi yashyizeho ba wazarendo birirwa bahohotera abantu ibyo byose ni ibintu ubona ko aba bantu wenda hari uburyo abakadre bo muri M23 na Alliance Fleuve Congo bamaze kugenda aba benshi bashobora kuba babacamo bakaba kubita siyasa nyine ibitekerezo byabo bakabyumva bakabatwara ku rundi ruhande nta wamenya ibyuko Tshisekedi yabakoresha ariko njye ntago ari byo mbona ko abaza nyine muri Alliance Fleuve Congo hari uburyo bafitanye ubucuti na bari abanye Congo bari muri M23 cyangwa muri Alliance Fleuve Congo cyangwa nabo n'uburyo mu bitekerezo byabo babona ko hari gikwe guhinduka mu gihugu cyabo nibyo turimo turasesengura na makuru turi kugenda tunababwira ariko tunayasesengura uwo mwumva muri studio n'uburi ngimana patience ari kumwe na Angelique atanga imana akorera Umuseke TV turimo turaganira kuri aya makuru mudukurikiye kuri Connection TV hanyuma president wa M23 Bertrand Bisimwa yanditse inyandiko nini cyane kuri X ye inyandiko yagarukagamo bimwe mu bibazo bikomeye igihugu cya Repubulika ya Demokarasiya ya Kongo kiri guhura nabyo by'umwihariko ku bintu bijyanye n'umutekano by'umwihariko hariya muri Goma niho yibanze kuko iyo nyandiko yaherekejwe n'amavideo tutari bubereke kuko ni mabi mu kuyabona arimo abantu bakuwa amenyo arimo abari gukubitwa ngira ngo no ku munsi wejo twigeze kubivugaho nabyo ariko nawe yongeye abigarukaho izi hari ingingo rero yanditse Bertrand Bisimwa avuga ngo wageze kuri iyo nyandiko ye tujyane hari ukuntu igifaransa tukimanuka neza tugishyira mu kinyarwanda ngahita numva biraryoshye uri buyifite ku ngingo ya mbere avuga ngo le retrait de toutes les forces déployées dans la ville par le régime de monsieur Tshisekedi. Ahagira ngo yatangaga inama z'uburyo umujyi wa Goma ushobora kuba watekana akavuga ngo birasaba ko abasirikare cyangwa se abandi bantu bose bitwaje intwaro bari mu mujyi wa Goma bakwiye kuvamo. Yatangije akanavuga ngo ce serait peine perdue de concevoir les prises en main de la sécurité dans la ville de Goma sans intégrer les décisions suivantes. Nta cyakorwa kugira ngo umujyi wa Goma utekane hadafashwe ibyemezo cyangwa se ingamba zikurikira. Voilà. Mbere rero yari yo ngiyo. Ya kabiri n'uyo kuvuga ngo la mise aux arrêts immédiates de tous ces gouvernants députés et membres de la société civile qui ont mobilisé sous le rebelle de Wazalendo les voyous, les fumeurs de chambre, les vignes, tout ça. Ariko aravuga ngo kugira ngo ikindi ni ugufata byihuse guhita bata muri yombi byihuse abayobozi abadepite ndetse na bamwe mu bagize société civile bakoresheje aba bantu bitwa Wazarendo kandi nyamara basanzwe ari abantu batarabo kwizera banywa birarira tabi ryitwa urumogi cannabis ari inzererezi n'andi magambo kugira ngo nyine ibyo byose byo kuba hatekana bibashe kugerwaho. Voilà, ubwo ni inyandiko ndende ariko ayisoza aravuga ngo défendre même au prix de ça un régime qui divise et oppose ses citoyens n'est aucunement un acte de patriotisme. Ati kudefanda kubita mu kinyarwanda neza. Défendre ni ukuvuga gutabara cyangwa se kuba ku ruhande kuba ku ruhande cyangwa se gushyigikira leta icamo ibice abaturage aravuga nyine ati nta na rimwe byigeze bibi gikorwa cyo gukunda igihugu. Ibi rero abaturage benshi bahise batangira kwandika muri commentaire hasi bakurikije ino tweet ye batinya kuba wa president wa 23 na ARC ingabo uyoboye ubundi murumva
umuji wa goma uri muri ibi bihe bigoye gutya uri muri ibi bihe tubona nta munsi uhita hadapfuye umuntu niki muzatera intambwe yo kuza kudufasha kugira ngo tubone sécurité nkuko mwabikoze mu bindi bice bitandukanye ryari birasaba ngo hapfa abantu bangana iki ku buryo twumva muvuga ngo mwafasha aha mugafata aha mugafatana hariya tutarigeze tuhumva nibi bikorwa biri kuba bya reportingwa muri ubu buryo kuki mutaza ngo mudutabare batyabona mugira icyo mukora ariko abasaba bashyigikiye AFC birumvikana bien sûr nabayishyigikiye ariko ndabatayishyigikiye ibi bikorwa by'ubwicanyi byo barabibona ko birimo birabo aha rero nkibaza ubundi ntabwo uri uwo muri 23 cyangwa uri Bertrand Bisimwa ariko wamumaniwe nabaza kuki umujyi wa Goma 23 ibugendera kuri uteye imetero nk'umusesenguzi umunyamakuru kurikirana amakuru ubona kuki hari kuba ibintu nkabiriya aho kugira ngo bajye gutabara abaturage nk'uko bigeze kubivuga ko biri muri gahunda yabo ahubwo bakabyandika kuri Twitter bati rwose bimeze gutya bikwiye kugenda gutya Goma what do you think about Goma Goma nyine mbona ko M23 Rayoma bashobora kuba batarabuze uburyo bwo kuba bahafata ariko bakaba batabona nka priorité wenda ku mpamvu giye ntekereza ari ukubera ko badashaka gushyirwaho igitutu n'amahanga kuko umujyi wa Goma ni umujyi munini ni umujyi urimo ibikorwa byinshi byaba ari bya gisivile ndetse byaba ari na nibikorwa bya gisirikare ariko by'umwihariko ibiro bikuru by'ingabo zaba ari za SADC byaba ari za MONUSCO biracyari mu mujyi wa Goma icyo gihe rero ndabona kuko bo bavuga ko bashaka ibiganiro mbona badashaka cyane kuvuga ko bahita bafata Goma kuko bafashe Goma hari pressure runaka ntekereza ko ishobora kuba yabajyaho rero bagahitamo kubyihorera nyine ariko rafe justifire moye urabona ko uko ibi bikorwa by'umutekano muke bigenda birushaho gusatira Goma noneho mbona bashobora kubona impamvu yo kuvuga ngo reka tujye Goma naho tuhafate tuhirukana abantu bakomeje kwica abantu ubu ntibishoboka ko ubu buryo batangaza ibiri kubera Goma kabone nubwo baba badahari nyine barajwe ishinga no kumenya ibiri kubera yo kugeza igihe babitangaza kugeza igihe babyandika kugeza igihe bavuga bati ni hatagira igikorwa muri ubu buryo birakwiye yuko impinduka nk'izi zibaho ntibyaba bisa nko gutanga nka preve buriya nko gutanga abagabo bati dore ibi bintu biraha biradusurikira ko tugiye kubigenza dutya byanze bikunze urebye muri iyo sense n'ubundi hari aba banenga bakavuga atari kuwundi ko mudafata Goma kandi mubona hari impamvu zifatika zo kuyifata rero ngira ngo buri abutumwa burasa n'ubasubiza nubwo bitari muri direct ariko urebye ibikorwa bavuze bihabera ibikorwa by'ubwicanyi buri wese atahakana kandi leta ya Kongo ubwo yagaragaje ko bikorwa n'abazarendo bikanakorwa na FRDC cyangwa se igisirikare cya Kongo Kinshasa ari ibikorwa bibi ku buryo nyine M23 ishobora kuvuga iti reka tujye guhagarika biriya bikorwa cyane ko harimo n'ibikorwa bibi cyane wabonye nk'umuntu bakura amenya ari muzima atarwaye kuko bamufashe barashaka amafaranga ibyo bikorwa byose bihungabanya umutekano ziranye shyamba zikaba zitereka tuze tubishyireho akadomo ntibashobora kuzihindukirana nazo inyeshyamba bakavuga bati ibi byose biraha biraterwa n'ibibazo by'inzara abantu bari kugira uburyo bw'imibereho bwarazambye bitewe n'uko turi mu bihe by'intambara ariko kandi ibihe by'intambara nimwe mwafunze imihanda yatuganishagaho tujya guhahira mu bandi baturage bati namwe ibibazo dufite mubigiramo uruhare cyangwa mu bihe by'intambara nta bintu by'imiyaga ibyo nabyo hari ababitekereza gutyo ariko ubwo byasaba ko leta ya Kongo ikora iyo mobilisation ikajya muri abo baturage kuko abaturage bo bafite umujinya abaturage bara ntago ari abantu babi abaturage n'abana beza bari bubayobora kuko intention afite kuri bo imigambi myiza afite kuri bo rero ko barimo binuba kuko ari n'abakiriya nyine hari abasakuza bavuga batari ke M23 yo ntabwo nayo ari seri
naragiye mbyumva mu majwi y'abanyekongo bavuga bati ni gute abantu baza bakakora ibintu nk'ibi ngibi mu mujyi wacu muri he kuki mutaza ngo mugire icyo mukora rero M23 nkeka kiramutse ifashe nkagoma icyo yabaza gukora cyambere no gusaba abaturage gusubira mu byabo Angelique kuko naho yagiye ifata yagiye isaba abaturage kujya mu byabo kandi ubona yuko nyine imyaka igiye gushira nta turebye nkabunagano we wagiye we wabonye ibunagano bimeze gute bunagana baraha abaturage nyine bari mu byabo cyo nicyo kintu cy'ambere navuga nyine nkuko warubikomojeho kuba mu byabo ni step ya mbere kuba nta wikanga nta mbunda n'amasasa baca hejuru ni cya kabiri cyiza cyo kwishimira nubwo mu bihe nyine by'umutekano muke burya umuturanyi atamerewe neza nawe ntabwo wamera neza byanze bikunze nicyo kibazo gye numvise bavuga bati ibijyanye no kuba umuntu yatarabuka akajya guhahira ingiyi akajya guhahira iyi biragoye ariko pure mu matwebwe haturaha uburyo tubasha kubona budutunga uko bungana kose turabwenjoyinga baranyuzwe kubera ko nta kibazo cy'umutekano muke yarabaje nako ibyo bintu bya politiki kuko nagiyeho byari muri bya bihe abatora yari hafi kubo mwamwumva bazatora mwe ntimuzatora ese bizagenda bite abiziyamamaza murabaza turaje nka batatu barambwe bati reka ibyo by'abanyarwanda politike mujye ntago tuba tubize atabo ngabo barwana nibo bazi ibyo barwanira niba birwanira bakabibona bazabibone batwereke natwe tugende twibereho ni nyine ubona baratuje bari amahoro nicyo ngicyo wenda navuga urumva M23 icyo numva yakora ibyo waruvuze ngo abaturage bayanga ntago bayanga baramutse bafashe goma bahita basaba abaturage bose gusubira mu byabo abahungiye muri izi nkambi zose tubona ziri mu nkengero ya goma babasaba bagasubira mu mitungo yabo noneho ubuzima bukaba bwakongera bukagaruka nibyo Angelique atanga imana reka tugane ku nkuru yacu ya nyuma inkuru tugiye kurebaho ni yihura rya nyakubahwa perezida Cyril Ramaphosa uyobora igihugu cya Afurika y'Epfo ndetse na nyakubahwa Yoweri Kaguta Museveni uyobora igihugu cy'Ubugande bahuye ariko kandi nta n'ubwo ari bo bonyine bahuye hari n'ukundi guhura kw'abategetsi bakomeye cyangwa se abafite icyo basobanuye mu bijyanye n'ubutegetsi bwo muri aka gace duherereyemo uguhura kwa perezida Yoweri Kaguta Museveni na Cyril Ramaphosa imwe mu ngingo bagarutseho nkuko byatangajwe nirebana n'umutekano muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ibi twari twateye imetero ku mugani w'abivuga batyo twavuga ko byanze bikunze bagomba kuzabiganiraho atari ibyo kuvuga ngo n'ubucuruzi gusa ingingo bayiganiriyeho Angel urakeka nubwo batadutangarije ikishobora kuba cyavuyemo ariko ukugura kwabo bifite icyo bisobanuye mu nzira ziganisha intambara ku kuba yakara cyangwa yajya mu mahoro ikintu cya mbere nabonye bisobanuye nuko Cyril Ramaphosa kuva yaza mu Rwanda hari umurongo yafashe ku bibazo biri mu burasirazuba bwa Congo uwo murongo ukaba ari uw'amahoro kwavuze yuko azaharanira ko igisubizo cy'ibibazo biri muri Congo kugira ngo ari abaturage bo muri Congo babone amahoro n'abanyarwanda babone amahoro ari uko basunika ibiganiro bikaba ari byo bitsinda icyo rero kuba yaje muri Uganda ni ikintu cya mbere mbona mu byari yiyemeje yagezeho hanyuma ikindi nuko hariya muri Uganda nyine kuri uyu wa mbere perezida Museveni yari yahuye na perezida Jakaya Kikwete wahoze ari perezida wa Tanzania ari kuriya mugabo Kikwete numwe n'ubundi mu ba acteurs bagifite imbaraga muri aka karere cyane mu butegetsi bwa Tanzania buriya aracyavuga ijambo riko kanyaruka aracyavuga rikumvikana rero ugiye kureba yaje muri Tanzania mu nama wavuga ko yari yihariye yari ijyanye n'amasengesho yabereye muri kaminuza ya Makerere ariko yari afite n'ubutumwa ngo yahawe na perezida Samia Suluhu
Hassan kugira ngo amuhere Museveni. Urumva kugira ngo bidahita bihura direct n'uruzinduko rwa Cyril Ramaphosa bashatse indi mpamvu uko mbitekereza ari kugiye kureba kuba Afrika y'Epfo nk'igihugu gifite ingabo za SADC ziri muri Congo Kinshasa kandi zari zagiye zigiye kurwana n'inyeshyamba za M23 na Tanzania ifiteyo ingabo zagiye muri ubwo buryo ariko Tanzania ikaba yarohereje prezida wayo ubwe yari yiziye mu gutangiza icyunamo mu gihe habaga umuhango wo kwibuka ku nshuro 30 Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse ahahurira na Cyril Ramaphosa nubwo tutagiye tubona amafoto y'uyu mu prezida wa Tanzania cyane ariko burya hari igihe ureba ahantu ukavuga ahantu hari burya abantu barega bagerageza kuvuga ngo duhure burya nuko baba badashaka guhuzwa no guterana ingumi baba bashaka guhuzwa no kugira ngo bavuga bakadukora iki hari ibibazo bigiye mu buryo narengiye kuvuga ngo hari igihe ureba agacuma ko bote kari agacuma karimo inzoga iryoshye cyangwa inzoga iri bafite inararisomye barabyumva ariko ikintu gihari nuko kuba prezida wa Tanzania yaraje mu Rwanda akahahurira na Cyril Ramaphosa noneho Ramaphosa akiyemeza ko ashyize imbere ibiganiro ahinduye umurongo yari afite w'intambara Tanzania ntakigeze itangaza ariko akajya muri Uganda kandi Uganda nayo ifite uwo murongo w'uko habaho ibiganiro ko turabyibuka prezida Museveni yavuga ati ibibazo bya Kongo bamaze igihe kinini cyane barwana natwe twamaze igihe kinini turwana atari ko burya intambara akenshi irangizwa nuko abantu bicara hasi ku meza bakaganira ndetse yigeze no kuvuga ati cyangwa bakanarwana bagafata ubutegetsi ntabwo ariwe mvuga ubwo nari nongeyemo ibyanjye ntagashyikiye kurwana yigeze no kuvuga ati aba bantu bo muri M23 ntago basaba ikintu gikomeye ati barasaba ko mujya mu biganiro mukareba ku mpamvu zituwa murimo mu Rwanda ti hanyuma nimba hari niyo myanya mukayibaha atari ko bakanajya no mu buzima busanzwe iryo jambo ni ijambo Museveni we ubwe yivugiye hakaza amagambo ya Bata Bombeke n'abahanga nka ba Professor Lumumba ibyo bitekerezo byabo bigaragaza ko hakenewe ko abantu bicarana bakajya ku meza y'ibiganiro bakareba impamvu zituma hariho ikibazo n'uburyo bagikemurira mu mizi nkeka ko biri mu butumwa Samia Suluhu Hassan yahaye Kikwete amubwira ati dore ugende ubwire Museveni ko natwe tumeze dutya nahura na Ramaphosa ejo bundi niba naganira azabazi icyo dutekereza nk'abanyatanzania natwe urumva nimba ingabo za Tanzania zirimo zifatanya n'iza South Africa hariya mu burasirazuba bwa Congo igihe South Africa ahita ivuga iti dukinga ingabo zacu iza Tanzania urumva zasigara he kandi uziyoboye ari umunyafurika y'epfo urumva harimo indi ntuzi harimo byanga byakunda hari position runaka ibyo bihugu byombi uretse ko Malawi yo n'undi Malawi ntago ari gusuzugura igihugu ariko Malawi ni igihugu gitoya ako nabo bafite ingabo ziri zifite nabo bafite yo ingabo ariko ni igihugu gitoya kiri mu kwaha kw'ibyo bindi urebye South Africa ni igihugu kinini gikomeye urebye Tanzania ni igihugu kinini gikomeye so Malawi ni igihugu nk'igihugu ariko ni igihugu urebye kitanganya imbaraga nibyo bihugu bibiri mvuze rero bikabisaba ko ibi bihugu bifite ingabo hari aziyoboye izindi urugamba bigomba kugira umurongo umwe runaka bihuriraho bifata bihuriraho ndetse tuzabonana dushaka kubonana na Ramaphosa avuye muri Uganda akaba yasubira Kinshasa kuko kuva yava mu Rwanda Tshisekedi asubiye Kinshasa ejo nibwo yongeye kugaragara mu ruhame mu gitambo cya misa Tshisekedi naramubonye nange bari gusenga amazi igihe kinini cyane atari mu gihugu urumva rero Ramaphosa ashobora kujya Kinshasa akababwira urugendo yanyuzemo kugira ngo ahinduke ageze Kigali ndetse n'ibyo yavuganye na Museveni i Kampala
cyane cyane ko kugezana amaginga ya ntabwo turi yogera twumva icyo ubutegetsi bw'ikinshasa ubutekereza kuri Cyril Ramaphosa yego kandi urabizi ko mu bihe byatambutse umuntu wahirahiraga gutera intambwe agana mu Rwanda ku buryo niyo batanavuga no ku bibazo bya Kongo Kongo yagiraga reaction pour le moment noneho umuntu arahirahiriye nta nubwo ruguhirahira nako araje ageze mu gihugu banatangaza ko ibyo bintu babivuzeho hanyuma batecwe bivuga ngo iyo Paul kuvuga byanze bikunze igomba kuzabaho ishobora kuzabaho ikindi nyina nuko intambwe zose zaterwa zaba zituzuye igihe haba atarimo Kongo nyirikibazo acteur principal muri iki kibazo the same as nkuko iyo ntambwe ikenewe ko noneho hajyamo direct inyeshyamba za M23 nazo zigomba kuzamo amugani ko nabo ikibazo kirabareba mu buryo bufatika anje tuganiye ku musozo ariko mbere yuko tugana ku musozo nje ninjiye muri studio nta nagira makuru mfata aturuka mu bahanganye ku rugamba hari ari ugeze umenya urugamba uyu munsi ba nubundi bakomeje kurwanira mu nkengero z'agace ka Sake ariko nta uretse wazarendo n'ibyo zikumva avuga yuko ngo bafashe ahari ibitaro bya Kibirizi bya Kibirizi n'ubundi ari ni wazarendo yahafashe yego muri izo nkengero za Sake nta bindi bice bavuga yuko bihambaye bigeze bafatani ni kwa kundi nyine barwanira ku dusozi reka aho tubariho dusoreza rero ikiganiro makuru cyacu cyo kuri uyu munsi wa none nshimire cyane wowe Ange Eric Atangimana wabashije kuba ubana natwe ariko ku museke mugeze nago 1000 biruzura ngo tu celebrate cya gihembo YouTube itanga museke tumaze kugera 198 byaje 300 ubwo urumva kwa buri 1600 ni abantu batari benshi buri yaba bishatse babashyigikira bagahita baza ari benshi twebwe tumaze kugira 194 n'abantu 800 okay ubwo turabura twebwe muraturye satabure eh turacyabura abantu benshi ariko ni byiza ngo twaselebrate rimwe tuzaselebrate no munsi within few days ahead twongere duselebrate nanone ibindi bantu rero mudukurikira yaba bakurikira umuseke TV kwa Ange yaba nabadukurikira hano kuri Connection TV nukuri muri abantu bo gushimirwa nongere mbibasabe nanone abatarabikora mudukandireho subscribe ubundi dukomeze tumererwe neza cyane anje ndagushimiye cyane wakoze murakoze cyane patience ndetse n'abakurikiye Connection TV mwese ndabashimiye.